Tugeze muri wa mwanya wacu mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana turarikunda kuko n'umuyobozi utuyobora neza, kuko ijambo ry'Imana ririmo byose, ririmo inama zose dukeneye kugira ngo tubeho neza kandi tubashe gukora ubushake bw'Imana, tubashe gukora iby'Imana ishaka. Mwagize neza rero kuza mu materaniro, Imana ibahe umugisha. Turacyari mu bihe bya Pasika. Twari turimo tuyizihiza nyine ku cyumweru gishize. Rero turacyari mu bihe byayo, turacyari mu munezero w'agakiza twaherewe ubuntu. Agakiza twahawe na Yesu, ubwo yemeraga kutwitangira ku musaraba, agapfurubi, akamena amaraso ye nta cyaha yakoze, ariko kugira ngo tubone ubugingo. Rero Yesu yarakoze, turi mu bihe byo kumushima n'ubundi, kandi tuzakomeza kumushima, tuzakomeza kumwamamaza, tuzakomeza kumuvuga neza, kubera ko yaduhaye agakiza, aduhindura abana b'Imana, aduha kubaho neza. Rero Yesu ni mwiza, tumukunde, tumukurikire, tumwamamaze. Yesu ni umwami. Rero Imana ibahe umugisha kubwo intambwe mwateye muza mu nzu yayo, kandi muzi Imana habera ibintu byiza nk'uko mubibona. Guhimbaza Imana burya ni ikintu cyiza gituma imitima inezerwa, hanyuma n'amashimwe kuvuga ibyo Imana yadukoreye bifasha abandi, hanyuma n'ibyifuzo. Imana ni umubyeyi, iyo tubitambutsa rwose Imana irumva, Imana yumva iyo turi kutanga ubuhamya bw'ibyo Imana yadukoreye, buryo Imana yaturinze, buryo Imana yaturengeye, buryo Imana yatwimanye, buryo Imana yabaye mu ruhande rwacu, ni ibintu byiza. Rero Imana ibahe umugisha. Tugeze rero mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryayo, naryo riba ari ngombwa kuko iyo tubwira Imana irumva, nayo iba ikeneye kutubwira natwe ngo twumve. Rero ivugira mu ijambo ryayo. Mbere yo gusoma rero ijambo ry'Imana Imana yampaye kuri uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana turagushima kuko uri Imana igira neza, turagushima uyu munsi mwiza uba waduhaye, munsi uba watugejejemo. Turabizi ko wakoze byinshi mu ruhande rwacu, uba waturinze ukatugezaho amagingo. Mwami, icyubahiro ni icyawe. Wakoze rero kubana natwe mu nzu yawe, wakoze guturarika, wakoze ku byahabereye byose. Mana turabigushimiye. Tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe, turingize cyane ngo imitima yacu ice bugufi yumve icyo tubwira. Mana, ijambo ryawe niko kuri, kandi ngo nitumenye ukuri niko kuzatubatura. Rero duhe kubaturwa n'ijambo ryawe, duhe kuyoborwa naryo, uduhe kuryumvira no kurishyira mu bikorwa, kugira ngo tubashe guhesha izina ryawe icyubahiro. Urakoze Yesu. Nawe ngiye kubivuga nciye bugufi, ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino ubane natwe rero, dufashe komeza imitima yacu, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, ni rigufi ariko ririmo ibintu by'ingirakamaro cyane, kuko ijambo ry'Imana ntabwo rijya rimanukira ubusa. Abo yahaye kugabura ijambo ry'Imana murabizi, hari igihe mu by'ukuri uba uri kwibaza se noneho Imana ishaka ko mvuga iki, ukabisengera ugasaba Imana icyo kuvuga no kubwira ubwoko bwayo rimwe, ndetse ugasanga nturi kubona ijambo vuba. Ariko kubera ko Umwuka Wera arahari ngo atuyobore, kandi Imana buri gihe ifite icyo kutubwira, Imana ikaguha icyo kubwira ubwoko bwayo. Rero Yesu yarakoze nk'uko nabivugaga, aduhindura abana b'Imana, arapfa ku bwacu, ava mu cyimbo cyacu, aduha agakiza, aduhindura abana b'Imana, arangiza aduha inshingano zo kumwamamaza no kuvuga inkuru nziza. Hari ikindi kintu gikomeye yadusabye, ari nacyo ngira ngo tuganire kuri uyu munsi, ikintu cyitwa kwera imbuto. Aravuga ati, nuko nimugende mwere imbuto nyine zikwiriye abihannye, kubera ko agakiza tukabona iyo twihannye ibyaha.
kwakira Yesu bisaba kuhindukira ukava mu byaha ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukihana ibyaha byawe byose ukamwemerera ngo tegeke umutima wawe. Icyo gihe rero iyo umaze kubona agakiza ku buntu, icyo Yesu agusaba ni iki? Ni ukwera imbuto. Ijambo ry'Imana yavuga ngo muzamenyera ku mbuto zabo. Abana b'Imana bamenyekanira ku mbuto zabo. Ijambo tugiye kwiga rero kanya gatoya ni imbuto z'umwuka. Ikiranga abana b'Imana, imbuto z'umwuka. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Bagalatiya igice nyine ni cya gatanu, turahera ku murongo wa 22, ntabwo ari hanini. Tugeze ku murongo waho 22, tugeze ku murongo waho 20, ndumva ari na gatanu. Reka dusome ibyo byose ni imbuto z'umwuka tugiye kwigaho. Nuko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ukugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda. Imeze bityo nta mategeko abihana. Imana ishatse kutwibutsa iri jambo. Mu by'ukuri abenshi twari dusanzwe turizi imbuto z'umwuka, abantu barazizi, ariko impamvu Imana ishatse kuzitwibutsa ni uko ishaka nyine ko dukomeza kuba abizerwa, twera imbuto zikwiriye abihannye, ngo bazabamenyera ku mbuto zanyu. Kuko kuvuga gusa ngo narakijijwe, ndi umwana w'Imana, ndi umukozi w'Imana, ngabura iby'Imana, nkorera Imana mu muhamagaro Imana yashyizemo, ntabwo bihagije. Turasabwa kwera imbuto, turasabwa kwera imbuto, tukera imbuto zikwiriye abihannye. Ari nayo mpamvu Imana ishatse kuzitwibutsa kugira ngo turebe mu by'ukuri ko tuzihagazemo, kugira ngo turebe mu by'ukuri ko turi kuzera imbuto, imbuto z'umwuka wera, imbuto ziranga abana b'Imana. Bene data, turasabwa kwera imbuto, turasabwa kugira itandukaniro. Niba hari ikintu Imana yanga kutubona twivanze turi gukora ibyangwa n'amaso y'Imana, nta tandukaniro ryacu n'abatizera, icyo kintu ntabwo Imana igikunda. Niyo mpamvu rero Imana ishaka ko twera imbuto kandi tukagira itandukaniro. Rero imbuto z'umwuka ni urukundo. Urukundo ni ngombwa, turarusabwa uko byamera kose. Ni ibyishimo, bana y'Imana basabwa kwishima. Ni amahoro, amahoro Yesu yadusigiye birasaba ko aranga imitima yacu, imitima yacu ikabamo amahoro, kubera ko iyi si irimo ibintu bibuza amahoro byinshi. Ibihe duhagazemo mu by'ukuri ntabwo byoroshye, ariko nanone ibihe ntibikatumaremo imbaraga z'umutima, nk'uko ijambo ry'Imana rivuga. Ibihe ntibikatumaremo imbaraga z'umutima, ibihe ntibikaduhindure, ibihe ntibigatume duhinduka ngo tureke kwera imbuto z'abihannye. Nicyo Imana ishaka kutubwira, kuko ibihe byo ntabwo ari byiza, ibihe ntabwo ari byiza nk'uko tubizi tubibona, ibihe duhagazemo ntabwo ari byiza. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo uko ibihe byamera kose turasabwa kwera imbuto z'abihannye. Kubera ko ibihe Imana irabikontrola, ibihe tubirekera Imana, niyigena ibihe. Twebwe icyo dusabwa ni ukwera imbuto z'abihannye, ni ukwera imbuto z'abamenye Yesu, tukagira itandukaniro,
Yesu yatureba akabona turi kumuhesha icyubahiro. Yesu yatureba akabona turi kwera imbuto. Imana idufashe cyane. Amahoro Yesu yadusigiye, Yesu yatureba agasanga turayafite. Nta kintu na kimwe kigomba gukura amahoro Yesu yaduhaye mu mitima yacu. Kubera ko Yesu ajya kuyaduha yari azi ko aduhaye ikintu gikomeye. Aranavuga ngo ntabwo mbaha nk'ab'isi. Oya, Yesu afite uko atanga byihariye. Rero amahoro ya Yesu agume muri twe, amahoro ya Yesu abane natwe, amahoro ya Yesu abe mu mitima yacu bene Data. No kwihangana. Kwihangana iyo mpageze ndahatinda cyane kuko ijambo kwihangana rirakomeye. Ni ijambo rikomeye ariko rigomba kuturanga. Bene Data tugomba kurangwa no kwihangana nk'uko nabivugaga. Kubera ko ibihe duhagazemo ni ibihe bigoye. Ni ibihe bigoye, ni ibihe biruhije, ariko turasabwa kwihangana. Turasabwa kwihangana, kwihanganirana, kwihanganira ibyo ducamo, kwihanganira ibibazo, kwihanganira abantu abo turi kumwe. Mu by'ukuri turasabwa kwihangana bene Data. Ni imbuto ikomeye cyane y'umwuka, kandi uwihangana akageza imperuka, uwo ni we uzakizwa. No kugira neza, ingeso nziza, kugwa neza ni ibintu bisa ariko tugomba gutunga. Kuba umunyangeso nziza, kuba umugwa neza, kugira neza, kugirira abandi neza, iyo ni imbuto iranga abakijijwe, abana b'Imana. No gukiranuka, gukiranuka, kwirinda ibyaha, kwirinda ibyaha. Si ukuvuga ko mu by'ukuri ibyaha tutabizi turabizi. Niyo twakira Yesu turabyihana kandi tukumva koko dushaka kubizibukira. Rero ubuzima bwo kuba umwana w'Imana ni ubuzima bwo gukiranuka, abantu bakirinda ibyaha bakabigendera kure. Kubera ko mu minsi ya none usanga abantu babivangavanga, ibyaha ugasanga babyise amazina cyangwa se barabyoroheje cyangwa se bakabimenyera. Ugasanga abantu bamenyereye ibyaha nk'aho atari ibyaha, umuntu akamenyera kubeshya kandi ari icyaha, ariko ugasanga yabigize umwuga. Abantu bakamenyera ubusambanyi bakabigira umwuga rwose kandi ni icyaha, cyangwa n'Imana unuka. Abantu ugasanga baba barangana, barabeshyerana, barahemukirana, baragambanirana, baricana, bararwanyanya, ibyo ni ibyaha. Ariko usanga mu by'ukuri abantu basa nk'aho babibayemo kandi ugasanga nta ntibashaka kubivamo. Ugasanga umuntu yariyemeje azi ko atagomba guhinduka akabigira ihame. Wanamubwira uti wahindutse akakureba nk'aho ntacyo uvuze, akumva rwose ko nta kintu uvuze. Ikintu cyo kugira ngo abantu bahindure imyifatire muri iyi minsi usanga kigoye. Kigoye, ahubwo wowe wavuga ati bantu mureke duhinduke, tuve mu byaha, tuve mu byo turimo, tuve mu kwangana, tuve mu. Ugasanga abantu ahubwo barakureba nk'aho nta kintu uvuze. Ni ikibazo gikomeye. Ni ikibazo gikomeye, ariko Imana izi ukuri. Imana ntinegurizwa izuru. Icyaha ni icyaha, ntabwo gihindura isura ngo kitwe ukundi. Oya, ubwo rero bene Data, imbuto z'umwuka harimo no gukiranuka. Kugerageza kuva mu byaha, kugerageza guhinduka, ukarwana urwo rugamba. Reka turi mu isi dufashe igihe mu ntambara. Hari abantu rero bumva ko kurwanya ibyaha bitakiri ngombwa, ahubwo bakareka ibyaha akaba aribyo bibatsinda. Ni ikibazo gikomeye kandi Imana ntabwo inezerejwe nabyo. Ntabwo Imana inezerejwe nuko abantu bibera mu byaha ntibashake guhinduka. Hari abantu bafashe principe yo kuba batahinduka, atahindura akantu na gato, bagafata iyo principe kandi agakomeza akavuga ko abihagazemo neza, ari mu murimo, arakorera Imana, aravuga ubutumwa, araririmba, ni n'umunyamasengesho. Yewe, ariko ugasanga ikintu cyo kureka ibyaha ntagikozwa, arabibanyikanyije byose, arabikora, yarabivangitiranyije. Ni ikibazo, ikibazo gikomeye.
nikibazo gikomeye ariko ukuri niko kuri kandi nitumenye ukuri ukuri niko kuzatubatura ntabwo rero twareka kubivuga ngo nuko abantu badashaka guhinduka tugomba kubivuga ko niko kuri ku ijambo ry'Imana hari iyo uvuga rwose abantu bakakurakarira cyangwa umuntu akakwanga rwose akakwinjira kubera kuri kumubwira kureka ibyaha mugahinduka abanzi ariko ukuri ni ukuri rero imbuto z'umwuka bene data turasabwa rwose uzigenderamo hanyuma ikindi nanone ni ukwirinda kwirinda bijyanye n'ibyo navugaga ntabwo abantu bagishaka kwirinda ibyaha ntabwo abantu bagishaka kwirinda ngo rwose bagendere mu murongo mwiza oya arabijyamo ne naho wenda byanamugwa n'abaremera bijyemo kubera ko nta kwirinda afite nta mutima wo kwirinda afite kubujya ngo numukiba kireba kubera ko nta mutima wo kwirinda ukimurimo nta mutima wo kwirinda ukimurangwaho oya arakora ibimurimo aragenda nkuko abyumva ariroha mu bintu nkuko abyumva ni yewe no mu rwobo yagwamo no mu muriro yagwamo mu byaha akajya mu kwa shaka nta mwuka wo kwirinda afite Imana idutabare ni ibintu bibi cyane ni ibintu bikabije ni ibintu Imana yangurunuka kuko umuntu atagira umwuka uba muri we watuma yirinda abantu barashayishije ariko Yesu cyadusaba no kurangwa n'imbuto z'umwuka no kwera imbuto zikwiriye abihanye icyo yakoze yaragikoze kandi ni cyiza yaradupfiriye yaraducunguye arangije rero cyadusaba no kwera imbuto zabihanye zituma izina rye rihabwa icyubahiro kubera ko abantu batarangwa n'imbuto z'umwuka batukisha izina ry'Imana batukisha Yesu kandi mu by'ukuri ntacyo atakoze Yesu nta na kimwe tumushinja ahubwo niwe afite ibyo adushinja rero abantu bisubireho abantu bareke kwikomeza cyane ngo bakore ibyo bashaka ahubwo umwuka w'ubwenge umwuka wo gushishoza umwuka wo kwirinda tusabe kugira ngo abantu be gukomeza gutukisha izina ry'Imana nkana kandi babibona rero bene data Imana ibaho umugisha iri ni ijambo Imana itubwiye ryo kwera imbuto imbuto zikwiriye abihanye birasabwa rwose ko tuzera kugira ngo Yesu tujye tumugaragariza ko tumukorera mu by'ukuri tunagerageza no kugerageza kandi iyo ubishaka iyo ubyishyizemo aragushoboza rero abantu ntabwo bashaka gushobozwa na Yesu abantu babaye akahebwe abantu barinangira ariko Yesu arahari bene data tumugaragariza umutima wo kumva umutima wo kumvira umutima wo guca bugufi umutima w'ubwenge wo kumenya ukuri umutima wo kwirinda Yesu kandi adushoboze kugira ngo ajye abona duhinduka ajye abona tugerageza imitima yacu ishaka kumva ukuri imitima yacu ishaka no kuyoborwa n'ijambo ry'Imana rero Imana ibaho umugisha kubwo kumva ijambo ry'Imana ubundi dusabe Yesu adushoboze kugira ngo twere imbuto zikwiriye abihanye reka dusenge Mwami Yesu turagushimye iri ni ijambo ryawe kandi ni ijambo rikomeye ijambo ritwibukije kwera imbuto z'abihanye ni ijambo rikomeye mu gihe cya none kubera ko benshi ntabwo bagishaka guhinduka benshi ntabwo bagishaka kwirinda benshi ntabwo bagishaka gukiranuka bari kubivangavanga bari kuvanga umurimo wawe n'ibyaha kandi ntabwo bikunda niyo mpamvu dusabye kugira ngo umwuka wera tuyobore yongera dukomange kugira ngo tubashe kwera imbuto tubashe kwirinda kugira ngo duheshe izina ryawe icyubahiro urakoze Yesu tuguciriye bugufi imitima yacu yuzure uyiganze kandi uyiyobore byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe.